hari naho nshimira umugabo umwe bita Patcop ko even nanuza na Dekate byamugezaho like n'abantu bari nuza bafite abafollowers bagira umukuru w'igihugu araza ko ari ni ibintu ajya amenyera iteka mbanze ko ndi buhure na challenge inyohereza umwami ari umwanuzo wa Prince hari ese abakomeye bo muri UAE aho bari gusanga ngiye kubafotora kugira ngo tugukurikirane neza turaba tukubiza ndabaza nk'abagabo nitegeye indege ndizana ni nanjye wana contactinze mbere yuko umuntu ancontactinga none mugiye kumfunga ati ko biri bugende rwose. Ibihe byiza abakunzi ba Inyarwanda TV, abakunda kudukurikirana kuri website yacu nka inyarwanda.com, ndizera ko mumeze neza aho muri hose mu nce z'igihugu hanze y'u Rwanda. Aho muri hose ndizera ko mumeze neza n'abatameze neza kandi nakomeza kubihanganisha. Ubu ngubu rero murabizi ko turi mu myidagaduro nk'ibisanzwe, ariko none twinjiye mu kindi gice cya photography. Turi kumwe n'umwe mu photography bakomeye, abenshi muramuzi cyane, yagiye abafotora mu bukwe, yagiye afotora mu event akomeye. Ayo muzi mo ngewe ni yagiye afotora nyakubahwa Perezida wa Repubulika, yafotoye umwami wa Abu Dhabi na Abu Dhabi harya umwami wa Abu Dhabi ya foto y'ahantu henshi hatandukanye. Ngiye kumwakira mu kiganiro abibwire, atangire abasuhuza. Ese ni muntu ki? Hari ababifuza kumenya ese aba photographe babayeho bate, ese bameze ute, ese akazi ku photographe gashobora kugutunga, ese ushobora kubaho ubeshejweho n'ubu photographe. Hari na story yabaye muri 2019 turaza kuyiganiraho, story babaje, muraza kubibona ndetse no kubyumva muri iki kiganiro. Reka nkwakire Kitoko. Murakoze cyane Joshua. Amakuru meza cyane. Kitoko ni muntu kibanza wibwira abantu, babwire background yawe. Se Kitoko umu photographe, Kitoko ubundi buzima busanzwe abatakuza batazi, abakubona mu matere mu event runaka, ubundi Kitoko ni muntu ki? Ubundi Kitoko ngiye kumuvuga, navuga no umwana uvuka muri famille y'abana batanu, nkabandi wa gatatu. Yes, ndo wa gatatu nagiye kubyibagirwa. Nkabamvuka tura umuhungu babiri, abakobwa batatu. So nkabamba sigaranye mama wenyine gusa. Papa yimara dutegurira aho yagiye. Buriya se arikindi buriya naba nibagiwe ibindi turagenda tubigarukaho. Ni Kitoko mwamubonye niryo zina tugiye no gukoresha muri iki kiganiro, kuko harimo abamuzi ndakeka, cyangwa se abatamuzi. Hari amafoto mwagiye mubona muri buze kugenda mubona muri iki kiganiro yafotoye nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Wenda reka dutangirira aho ngaho, gufotora umuntu ukomeye, His Excellence, umuntu twubaha. Weho nka Kitoko ubundi ubifata gute? Ubundi ari ibintu ajya amenyera. Ari ukuntu umenyera kuba wafotora, nk'urugero nkawe ngiye gufotora nshobora kumenyera ko ndi bubyuke nkanga gufotora. Ariko kumenyera ko ndi buze gufotora ahantu Perezida umukuru w'igihugu araza ko ari ni ibintu ajya amenyera. Iteka mbanze ko ndi buhure na challenge every event abarimo, mbanze ko ndi buhure na challenge. Niyo mpamvu sinya nirara, mvuga ati kubera ko namufotoye muri iyi event ishize n'iyingiyo iraza kwa bimeze kimwe. Iteka ryose mbanze ko ndi buhure na challenge, nkaba nitegura gura ni challenge yose kandi nkaza kuyisohokamo neza nzanye by'umukire yansabye. Ni experience nziza kandi ikomeye, wenda turaza kugenda tunabigarukaho. Ariko nkuko mubibona twicaye iwe twamusanze mu rugo,
ariko nta mafoto nigeze mbona hano mu rugo kubera icyo abafotogarafe harimo wenda art n'ibishushanyo runaka kubera icyo utashizemo nk'amafoto wafotoye. Buriya ngira abakiriya bakunda gufotora nabo bakunda kujya public cyane. Ese namo mafoto mba nafotoye nanjye aho ugasanga amazu tuba turakodesha kujya guhangamo ifoto ugasanga uraza gutora nk'urukuta rwa nyirenzo ukakubwira ati reka icyo gihe ugasanga twirinda kuba twagira nayo ibibazo na nyiri kudukodesha tumanikamo ibintu so ukaba washyiramo utuntu dukeya kugira ngo wirinde kwangiza inzu ukodeshamo. Ariko waduhaye ikaze turahari kandi twamubonye. Hanyuma kuva muri 2008 kugera muri 2020 urugendo rwa photographer ariko bariho dutangirira noneho tuninjiza abantu se kitoko wa wundi nyine ya mafoto mwabonye ubundi ni muntu kuva 2008 kugera 2021 ndizera ko ari experience yagije. Buriya muri photography experience kaba karimo ariko still tuba tukireba the more experience every day tuba twiga. Buriya photography hari umuntu ushaka kubwira ati ngo ndayizi yabakubeshye. Yes ubizi ariko every day uriga ko kano kanya duhereye muri 2008 uko twafotoraga nk'urugero navuye ngiye natangiye gukora photography ndangije mvuye muri secondaire kugira ngo ninjire muri photography nakoze nakoraga amavideo nkora kuri Zion Temple dukora mu byo bita live streaming ducisha inyigisho kuri internet. So mbona yuko nago ndi passionate muri video cyane no ndaswitchinga muri photography muri icyo gihe nabwo still nkomeza ndi gufotora muri church. Icyo gihe na equipment nagiraga church yo gifite equipment so ko mfashe equipment ya church nkigiraho ibintu so nafotora amafoto bakayakunda ati wow urebye uko video zanjye zakunzwe no kuna amafoto yanjye yakunzwe biratandukanye cyane. Amafoto yanjye arakundwa cyane nanjye no kwishyiramo imbaraga cyane muri photography gutyo nge niga kugeza ubu ngubu ndi gufotora ibintu bikomeye ko twaratangiriye kubyoroshya. Ariko nicyo navuga ni experience ikomeye. Hanyuma abatakuzi wenda babona amafoto yawe atandukanye ariko by'umwihariko wakoreraga Dubai. Kubera iki uri mu Rwanda ese nizihe mpamvu niho wimuri ibikorwa byawe n'ubundi ko bimwe n'ubundi birahari? Nari muri 2019 guhera 2017 nakoreraga Dubai. Dukunda kwita Dubai ariko normally ntabwo ari Dubai ni Abu Dhabi ni leta zunze ubumwe z'Abarabu UAE. So icyo gihe iyo uri muri Dubai umuntu kumwe ati ndi muri Dubai yes undi akaba ari muri Abu Dhabi bose bumva bari muri state imwe. Rero nabaga muri Abu Dhabi ariko still benshi bazi ko ndi muri Dubai kubera muvuma mba ndi Abu Dhabi Dubai babiri too close. Naho nakoreraga photography hari company imwe nakoranaga nayo bayitaga Future Studio yari ifitanye contrat na presidence ya Abu Dhabi. So nukuvuga ngo ama event yose ya presidence yari bagiraga abakozi babo baba muri presidence bakajyana n'iyo company ibakorera. So njye nagiriwe amahirwe yo kubonamo akazi bamereza na profile nziza kuko wasangaga ahantu ndi hari abakomeye mu bintu najya nibagirwa gushimira Imana niyo mbyutse mu gitondo ati Imana warakoze kugeza ahantu kuko ari ukuntu wowe warakuze ibintu byakubaho ko se nanjye byambaho bitewe n'ukuntu background yawe ugasanga tuka muri famille mu by'urugero itari high class iri just n'iz'abandi zose aho ugasanga turutse muri rukanzu ugeze ahantu na papa watigeze yicara ugasanga ugeze icyo gihe ushobora kwibwira ko ari ubwenge bwawe imbaraga zawe zakugejeje kandi atari byo.
kandi ari ubuntu bw'Imana. Kuvuga ngo njye nagira ubuntu bw'Imana njya ahantu hangaho hakomeye ngira nkorana n'iyo company kayinyohereza ahantu mwamari umwamuzo wa Prince ahari ese abakomeye bo muri UAE aho bari gusanga ngiye kubafotora kandi mu by'ukuri hari abarabu bahari bafotora banafotorana neza banafite equipment nziza ari ugasanga because of favor y'Imana ibi kuriho ukasanga winjiye ahantu ariko bati ngo Imana gufungura iyo muryango ntabasha kuwufunga. So rero nanjye usanga ndi mu barabu ari ngiye munyafurika uri muri yose what is that. So ni gutyo nari ndikora Dubai hanyuma 2019 nza mu Rwanda ngaruka mu Rwanda okay narazaga regularly naza gusura famille. So 2019 nibwo habaye inama bita the CEO Forum iyo ngeri ihuriyemo aba CEOs bo ku isi bo muri Africa bakomeye ibihugu bikomeye. So nagira amahirwe yo kuba official photographer wayo company yanjye yari yatsindiye isoko ryo kuba ari ifotora iyo nama yose. Ndagaruka of course nagomba kuza na nyiri ikigo baza ndakora akazi barananyishura amafaranga meza. Sasa rero ariko amafaranga kongoza umugabo w'amafaranga arashukana okay nagashukana ariko iteka ryose iyo ushaka gutera imbere uri investing. So rero ngiye nabonye amafaranga mbona kuyafata nsubiye Dubai numva ntabwo biri buve ndanyinvestinga mu bindi ibyo nayo investinzemo rero nibyo byatumye n'ubundi nuza contrat yanjye ya Dubai ihagarikwa even no muri societe ngira indi image itari nziza kubera just akantu gato cyane nkoze mu gihe kitarengeje n'icyumweru bagenda yicaye mu bintu byanye byinshi. Niyo mpamvu kamakanya mari ndi mu Rwanda. Niyo mpamvu hari wenda nahise nyimenya icyatumye contract yawe ihagarika ariko none turaza kubigaruka tutaragikomeza wenda ngo tubigeho tubyinjireho in deep. Connexion zo kujya gufotora wafotoye Prince ufotora President ufotora umwami connexion kugira ngo ugere aho ngaho uhita utumbagira nk'uko babivuze ngo kuva hasi ugahita utumbagira hejuru cyane byari zivuyeho izo connexion zari zivuye buriya rero ntabwo sinatumbagiye nk'uko abantu babitekereza natangiye like ni step nagendagamo. No kuvuga ngo iyo muye nawe ufite ibitekerezo byo hejuru uranchallenginga bigatuma nangira gutekereza nk'uko utekereza nahura n'undi ukurenzeho nawe ngatangira gutekereza nk'uko ari umunyarwanda yavuze ngo mbwira ugendana nawe ndakubwira uwo uriwe. Bya bintu nibyo cyane kuko iyo ugendana n'ibirara byo gutekereza n'ibyo bwenge n'ibiki ariko iyo ugendana n'abakomeye cyangwa niyo n'abanyabwenge ibyo utekereza ni iterambere ibintu by'ubwenge gusa. So ngewe nagerageje kuba okay nari muri Zion yes nijijwe abona huraga nabo nawe kunjyana mu biyobyabwenge. So naho nsohokeye hanze ugasanga nta ndi guhurira n'abanjyana mu biyobyabwenge cyangwa mu bindi. So bituma negera abantu basanga bafite ibitekerezo byo hejuru batangira kunyereka uburyo ki nshobora kwitwara muri societe ibyo nshobora gukora societe ikeneye bishobora kuba byangeza kure. So ndi hano mu Rwanda ndabyibuka ari ikigo nakorera nabanje kwikorera ku giti cyanjye nkajya impura nk'urugero nkajya nka sere nacyo cyose nayo yari hari nifite ku 5,000 byanjye byonyine gusa I just ngagura ka coffee nahura n'umuntu nkamuganiriza nkamubaza uwo ari we ibyo akora. Cyo gihe nati nibaza ku myaka yiwe nimba duhuye ngewe wenda ku kwezi ninjiza 30,000 twahura kanga ngo winjiza miliyoni nkatangira base bikora gute. Icyo gihe uranchallenginga mu mutwe. So aho najya nkura amahirwe nagenaga niga gutyo na photography yanjye nayikora mu buryo bwiza kandi bunogeye umukiriya akambwira akandekomanda ahandi wabona ndekomanda nza ugasanga nawe arakomeye wawundi nawe ukomeye nakanyemereza undi nisanga ndi gukora ama conferences akomeye hano mu gihugu kubera just ko hasi ko nagiye nkorera umuntu umwe agenda amereza undi. Rero kugira ngo rero nongere nozo Dubai ho nabwo nari investinze. Hari inama yabaye 2015 yabereye muri noza Dubai
so muri Abu Dhabi story aho bita World Trade Center iri mu za Abu Dhabi kunda kweramo amano za conferences big conferences ngira gutya ndabibona bitaga Capsat abateka se iyi nama uri kwamamaza iki ni ibyerekeye ndabireba nsanga related nano za na photography video production TV station byose umuntu wese ukoresha satellite ku isi wese araza kuba ari hari ata ndamutse magiye niyo nabona umuntu wakama business card yiwe ndabizi ko angana hakirira ndareba kwinjira ndabizi ama conference nkayo ngayo international conference ari amafaranga wishyura n'umuzo nko mu ugiye kwa attendinga mu delegate ngenda ndareba ndata okay tanga amafaranga ni nyashora bashaka bacagingaga 2500 2500 ndasasa rero nari yafite nabwo ari 2500 yamaze icyo gihe byari amadolari kuri 650 gutyo niba nibeshye cyangwa 700 gutyo imba ndayafashe nishyuye njya muri conference iyo ngiyo iyo yaberaga Abu Dhabi so uko nagezeyo najyanye ama equipment zanjye ariko ngezeyo ngiye nk'umu guest cyangwa mu delegate ntago ntari menye nk'umuntu uza nko gukora muri media cyane izo nkora nese njya kunoza kuri table bafata ama media card ewana nari mfite card yanoza ya delegate imba nyivuyemo ninjira muri media barambaza se bite byawe kuri hano kandi uri mu delegate no I'm not a delegate I'm a journalist uturuka he mu Rwanda ikarita yawe kwari ukuntu ujijisha umuntu kagira gutya ati yazi ariko ngiye kuyikora muri isize kuri hotel toke tubwire media houses bari ukorera tuzirebe mu Rwanda amafoto yanjye menshi bari barapostinze ahantu henshi imba media zitandukanye imba naragiyemereza amafoto za freelancer nkababwira n'ikinyamakuru bagashyira bagasanga kirazwe bamwise kadi yanoza ya press gutyo bagiyemereza no kuvuga ngo navaga hanga nkabanza ngamenye orange harimo abantu meza bate nasanga abantu bakomeye yabana ntago ugasanga ni muri foto yabonye no gusa gumbe conference nk'anuza nk'ibintu biri kubera kuri stage sindi kuyifotora kuko uriya sindi ubasha ku meeting nawe kuko afite security ariko uyu nguyu twegeranye ni mufotora ndaza kubasha mu ifoto yiwe cyangwa muvugane nawe ndamufotora so I have your pictures can I get your contact and then I can send you an email aka my business card nkaba ndamumenye ngasanga kuri ikigo runaka so yanajya kohereza ifoto rero bagomba kwandikamo banyita kitoko ikintu kingana gutyo ugasanga nanditse page yose mwohereje agafoto kamwe icyo gihe uri umuntu utafite ubunebwe urasonga ati uyu muntu yandikiye ibintu bintu ni bike agasoma agasanga aba interested ni gutyo umwe muri bona nohereje email ati you do photographers are professional cyane so what joining and mfite noza team bayikora yari type baterije ibyuma bodybuilders muri Abu Dhabi ati what joining tumotosha mu photography so waza ukatangira gukora yahindukiye ubwo naragarutse mu Rwanda yagiye kuvuga gutyo ndamubaza kuko noza muri UAE visa yabo imara hagati y'iminsi 2 iminsi 3 yarangije kuvuga ati ngo waza narangije guhamagara timwamoreye visa so ni gutyo nagiye ngiye gukora n'uwo amereza nawo ndi mugenzi wiwe mugenzi nawe yari akomeye ariho nyiri Future Studio aribo bari bafite contract na some events zibwami mba ninjiye gutya ahantu nanjye mu buryo bw'igitangaza uramutse umbwiye ati ese wabigenje uti niyo nakoze pe niyo mahirwe nigiriye mbonye gutyo connection bitunguranye ni urugendo rukomeye ariko rusaba no gutinyuka ugakora hari story wari ugiye kuvugaho ni story abantu benshi bamenye umuntu wese ukurikirana cyangwa se ujya ureba n'abafotografer batandukanye hano mu Rwanda bagiye bayipostinga bayisharinga wenda nyuzemo gake ngiye ukuntu nayimenye muri 2019 hari agapost k'umufotografe kariho ifoto y'umuntu nta nubwo nari nzi ko ari kitoko wenda reka mvuge ko ari y'umuntu banditse ngo uyu muntu yibye kamera zingana gutya 12 sinzi sinibuka neza ko ni 2019 ariko weho uraza gutanga ukuri neza hanyuma
ahita ahunga aho abaramubuze bari kumushakisha. Iyo nkuru umuntu wese wayumvaga kubera ko ni post postingwaga n'abantu batandukanye kandi n'abafotographe bakomeye, wese yahitaga yumva ko yibye kamera agahita agenda kandi koko bakiri kumushakisha. Wareba ukabona ni umusore nyine, abantu bakabyibazaho. Uyu ni Kitoko turi kumwe, niwe byavugagaho. Ese ni kubera iki byamuvugagaho? Wenda utunyiremo muri make kubera iki byaje, kubera iki batangiye kuvuga ngo Kitoko yibye kamera agahungira Dubai, ndetse bari baramubuze icyo kingira ngo bari batazi ko uri na Dubai. Byakugezeho gute, wabimenye gute? Ubundi hari ibintu bikubaho kabigerana nk'inkuba igukubise cyangwa icyo. Muri kimwe ko nakubwiye muri 2019 yes, nari ndangije gukora iyo nama bita the Soul Forum, nabonyemo amafaranga afatika. Naho ndavuga kugira ngo aya mafaranga nyasubize Dubai, n'ubundi hariya na investment nakora yo hariya yose mu amafaranga nakoreraga ndinazanaga mu Rwanda cyangwa ngagira ibyo ngura ngabyoreza mu Rwanda. Naho ndabataye amafaranga kanze nshaka ikintu yaguramo no mu Rwanda ishobora ko cyananyungu cyanyo nabandi hariya. So ndangije ndapostinga kuri status yanjye ati hari umuntu n'umwe ufite kamera yo kugurisha. Ko kanya hari umusore sinshaka ndi bumvuga izina kuko n'undi photographer uramuzi cyako nabona aranyandikiye ngo ufite kamera ngurisha. I was like, oh, ngeze amahirwe ati zana turebe. Abarazanye ntangira kumubaza sasa rero iyi kamera wikuye he? Njye nzi ko afite n'imwe by the way, nzi ko ari imwe afite. Ati rero ntabwo mfite kamera imwe, mfite kamera nyinshi. Mfite brother wanjye aba muri China yanyohereza amakamera ndi ngagurisha ngaha muri Kigali. Ko nabone sanzwe nkuzi. Ati tako ngenda kuza ariko we mbwira ati ngenda kuza na token. Abati byanze bikunze koko birashoboka ko wamenya ariko sinkumenye. Wese nkumenye ndako nta kibazo. Nyereka ko wayiguze. Arabinyereka. Mba ndayifashe ndayiguze yari Mark 4. Cyo gihe twayiguze hafi $2,500,000. Nyemaze kuyigura tamatako rero nubwo guzingiye mfite n'izindi. Tumbwire nze niba ufite amafaranga umbwire nze kuzizana ndabataha. Tugiye amafaranga. Undi iyo ngiye na Dubai sinjyana amafaranga. Nk'urugero iyo ngiye hariya mu kazi sinjyana amafaranga koze uza babanyishurira rent, banyishurira ibyo kurya, transport, nta kintu kimwe byose barabinyishurira. So rero kujyana amafaranga nabangiye kuyagaspira cyangwa kuyakoresha ibindi bidakenewe kuko ibintu byose mbanyeneye babikora. Ati nta kibazo zana kamera. Abazanye ya mbere yanjye ndayiguze, ya kabiri ndayiguze. Ngamusinyisha nuza yose kamera ID card yiwe, contract tukayisinya, receipt akazimereza kirahariye. Umutipa akagaruka akamwe sasa rero ngo ngize akazi kenshi ukamara icyumweru. Wari nko gukodesha kamera nkajya kubikorera akazi ko ndibuze kugira ko ndaza kuyigarura. Ati na ari ikibazo si ko naziguriye kujya mu zikore business. Abazanye gutyo atwaye kamera ya mbere. Hamwe ameza amafaranga y'ikinoza y'icyumweru. Kumbe ya kamera atwaye agiye kuyigurisha handi. Arayitwaye agenda yigurisha n'undi. None njye aho ndi ntabwo nari nzi what is going on, nzi ko iri mu kazi. So icyo ngomba gutegeza icyumweru cyose kugira ngo kamera ingarukire. Arongera aragaruka ati sasa rero ya kamera tuyigize ya wamaye ntago ihagije. Tutuma turakora documentaire, tutuma tukina amakamera menshi. Tu rero umuzungu uri kuzikoresha akeneye indi kamera. Tukanze ntware n'ingi nayo nyikodeshe. Kumbe yenda gafata yandi agurishije ya kamera. Kahita kuramo nk'ibihumbi nka 300 yo kodesha kamera nk'icyumweru akaza kayankubita. Yewe ngumva ko ndi muri business nyine ndimo ndunguka kamera ngiye mirakorera amafaranga nta kibazo. Ndakayifata kanyira kayigurisha ubundi muntu. Nza gusanga dufite kamera enye zihuriyeho n'abantu barenga 5. Ari ngewe ni yanjye nawe uravuga ngo ni yawe nurera ngo ni yiwe nugasanga nyirayo nuba yibye bwa mbere. So rero nge nari sina habari sinzi biri kujya mbere. Mutipe igihe cyanjye cyari kigeze cyo gusubira Dubai. Uko bari baramaye cyari kirangiye. Aho ndavuga ati sasa reka mfate nuza kamera imwe nyitware izindi zisigare hano Kigali kugira ngo zibe zikorera amafaranga bazikodesha timu yanjye nayo mu gihe bigize akazi nayo igiye kuzikoresha. Mba ndigendeye ngeze Dubai ndabyibuka
umusore wa mbere yanyandikiye kuri IG kuko nagiye nko ndakeka muri ho gatanu mbere ku cyumweru ariko ndakeka ari muri mu ma weekend giye kubona mbona umutepa aranyandikiye hashize nk'iminsi nk'ibiri ngezeyo umunsi umwe n'igice ungezeyo aranyandikiye kuri IG kuko icyo gihe nabwo yari afite nimero ya Dubai yari afite yo mu Rwanda kandi yo mu Rwanda agomba kugira ngo ngereyo sinkoronize noza WhatsApp uri mu Rwanda ahita anyohereza code wasigaranye ko nimero yanjye anyohereza code wankoresha kuri message kugira ngo nyishyire mu mbone uko rameza gukoresha WhatsApp yanjye ngeze hariya so anyandikira kuri IG no tikito ntabwo bishoboka umuntu akwana cyo ntabwo bishoboka nawe twenda cyangwa ngiye namusezeye cyangwa se iki ati ngo man uriba kamera ugahunga ati ye akivuga gutyo mu by'ukuri guhamagara mu Rwanda birahenze kuvura Dubai guhamagara mu Rwanda ariko njye kimbwira gutyo nese muhamagara natumza ibyo ni byo kumbwira byo kwiba kamera ati man tibaje gusaka wabaga rib yasanga kamera kandi iyo kamera ni injurano so bivuze ko ni ibindi byose ari wowe wabigize wabyibye ati ye tibanze ugende gake banze mbwira ko byagenze ati hari kamera zabuze umuntu azi kugurisha wazi kuzitwara bamwita gutyo na gutyo uramuzi ndamuzi cyane niwe wazingurishijeho sasa rero hari kamera zabuze kandi turakeka ko yaba ari wowe wazitwaye natumbaye mubwiye wa mugabo iti ibintu uvuze ushobora kuba wenda uri kutebya ariko sindi kubyumva kuko kamera yenza kuba narazibye nabone gupostinga kuko nabona postinga mu groupe yose wa photography bose mbere ko ngenda nyizigura na postinga ati mfite kamera zo kugurisha kuko nashaka kungukamo nimba nguze ikintu cya miliyoni 3 nkakigura miliyoni 2,500 kunguka nagumva ko ngiye gukora deal yo kunguka rero ndafata za kamera nundi bamutipe yibye kandi bamwe bibwe bari muri iyo groupe nabo nka postingamo ati mfite kamera zo kugira kuko ndi ikintu gishaka kubaho kiri kubuza kubaho kuko iyo baza kuba babimbwiye mbere nyiri mu Rwanda bakamwita izo kamera ni zacu bere kuba nuza byoroshye kutananye mfata wandi wazingurijeho nkaba namushyikiriza inzego zibishinzwe z'umutekano ariko nje nabimenye already nagiye umutipe nawe abimenya mbere ko we yabimenye ko bari kumushakisha we arahunga rongiye we wiguriye sinabari ndino sanda aho ngaho bakundi utazi biri kujya mbere simbonye wa mbere abimbwiye gutyo we yabimbwiye kuri noza kuri IG kuri Instagram ambwira ibintu byose kuri siko yagenze hashize akanya gato yanjye ko nambona undi mwana nawe aramamagaye inshuti yanjye we yamamagaye ari kurira ari ukuntu ubuze umuntu wabona n'ibintu ari kumuvugaho kabona ntawe washa kubisporta sangiye yamamagaye ari kurira TikTok ntabwo nshaka kubyumva ko ibintu byawe rero wabikoze tibiki atanyoreza post ya yindi none navuga iyo post ko navuga sasa titre ngo igisambo ruharwa niko yari yanditse igisambo ruharwa none umunsi uyu musore bamwita Jean Chris Kitoko arashakishwa n'inzego za polisi ku icyaha cyo kwiba amakamera yibye amakamera 12 arangije ahungira Dubai ndebye ibintu ndatse byanze bikunze uyu muntu uje kwivuga afite connection n'uwageze n'uwangurishijeho bino bintu arimo arashaka gusiba ibyo umusore kugira ngo byose bite biba kuri ngewe mu buzima sinjya ncika igikuba ariko icyo gihe byambayeho nahise umutima unjya ati ye ndabanje narebye kandi nabisomye ndi muri ino za muri office icyo gihe ndabona ndimo ndeditinga ndashyira hasi telefone ndahaguruka boss atamati bigenze kandi two dufite deadline ati uretse nyeneye gufata fresh nasohoka mbanza ndabitekereza ibyo bintu uri kuvuga ngo yandagaruka ndamwandikira ati sasa ryo nasimbize immediate nese njya muri ino za muri groupe y'abaphotographe duhuriramo ndabandikira ndati sasa rero ari ibintu mbonye biri cara ko nibye amakamera ngo narabuze nyeka yuko nta muntu ugeze nshaka ngambure nimero yanjye nigeze ivaho kandi na mbere no kona nagenda bose barabizi ko nimba Dubai sinubu ukuntu ushaka kumubana ngo nibye mu ngira Dubai ariko ndi kubwira abandi ba photographe icyo gihe biragoye kuba wabwira umuntu story
we afite indi story n'ubu ngo njye kubabwira story mu mitwe yabo bazi yuko nibye kamera ndaho wibye kamera kuko nk'umuntu wajya kuba buryo umuntu ashaka kugushyiraho ikintu afite aragupangira afite uburyo ari buvugemo kubera ko udahari biragorana ko umuntu yabihakana kandi mu by'ukuri nanjye uwo muntu wabibwiwe byari kugorana kuba nawe kutabihakana nakusore kubihakana ko ntabyo nakoze ngira gutya mba nandikiye polisi kuko nabonye uko uwo musore wabishyiragamo nawe sindi muvuga izina yafataga kuri groupe nimba kuze kuba muri groupe wenda yabafataga kuko harimo abantu bamwe na bamwe babisharingaga kugira ngo babisakazaga kugira ngo bigere ku bantu yes yaraza akubwira ati musaza ati ngo postingira kano kantu muri groupe zose ubamo wowe nanuguzi ni byabaye wowe byose wasomye ati okay ntaribe wenda turabajama ndakubwiye ngo sharingira kano kantu kuko katuvuga gusharinga utazi n'ibyo ari mbwiye n'abantu birinde gusharinga ibintu bidafite noza gihamya kuko babihanirwa so rero abasore barayifata bakajya babisharinga mu magroup hari naho nshimira umugabo umwe bita Patcop ndabiko even nanuza na Dekate byamugezeho like n'abantu bari noza bafite abafollowers babagira uwo musore yarafashe yandikira Patcop ati ngo washaringire kano kantu kazi ko Patcop afite abafollowers benshi aho Patcop no muntu wanariza situation ati kitoko nagashaka kwiba uyu muntu ubyo nyine yarakuzi Patcop yes twatuziranye mbere yo kwisharinga ataba anja kuri inbox ati kitoko no nibyo koko nati musaza kugira ngo mwemeze ko atari byo ordinance nanjye kwandikira police njye nse mfata ya post nyohereza kuri police mufata screenshot mufora screenshot ati musaza njye nanjye ku reporting kuri police n'abantu bari kubikora baraza kubihanirwa ndano kumenya n'amakuru yuko uwo mutipe yagiye muri inbox ya Dekate ari mubwira ngo namusharingire ako kantu kuri social media yiwe nubwo bamwe bakunda gutuka Dekate simbizi mpamvu bavuga ko amutuka cyangwa iki ariko nawe ni umuntu ushishoza ijya kuvuga ibintu yabanje kureba ko ibyo bintu koko nibyo bifitiye fact so yuko ko na fact yari afite nawe yirinze kubisensibiliza cyangwa no kubayishyira aho ngaho ushaka kunsebya ndashaka bishyira noneho ndangije imbanandikiye RIB ndababwira ati sasa rero hari abantu narabanje muri communication yanjye natanze muri communication mbi naranditse ati ibi bintu mwamuzi inkomoko yabyo umusore umwe arabireba arangije abaranyandikiye kuri ku ruhande aranseka ati urabona RIB tubuze ubwenge bwo gukora inoza ibintu nk'ibi ngibi hari wabona noza post yanditseho wanditse iki RIB nawe nayandikiye hanje baramwe ati wowe urabona RIB nta bwenge izi bwo gufata post yawe kayikora ngo imurashakishwa tugushakisha nago tugukorera noza post kuko nago tuyobe wahuri nose kuko mfite ikirego cyanjye cyane tiurererwa kwiba amakamera gahungira Dubai so rero kugira ngo ibyo bintu bikemuke uraza kubisobanura ndatoke nta kibazo hanjye hano nkorana hafi n'inzego z'umutekano nkorana nanuza na ambassade y'u Rwanda aho mba ndi ambassade y'u Rwanda muri noza muri UAE aho mba ndi irahazi ntabwo nigeze noroka kuri iyo cy'ibyo bintu bose n'ubwo kano kanya unavuze ati se ndabiza ngo bamufate kitoko nanako byabasaba iminota 30 kugira ngo bagere ahantu kuko aho ndi harazwi ibyo ndi gukora birazwi so ntabwo nigeze mbona ati ntabwo nibyo turabizi ntabwo tugiye tukubura ariko rero uzaze usobanura ibyo bintu akivuga gutyo already nese nshaka nuza uruhushya ko ku kazi kugira ngo nze gusobanura ibyo bintu ndabyibuka icyo gihe nagombaga nasabye tike nsanga zuzuye kandi nashobora kuza vuba kugira ngo nze mbikemure ibyo bintu uri kumuvugaho bisobanura ibyo ari byo ngira gutya mba mfashe indege ndamanutse ngeze i Kigali ntageze ari nko ku cyumweru ndabandikira ndati ko ngeze mu Rwanda birashobora ko nahita nza kubareba ati toya tuzaze ejo tari ku cyumweru ati nta kibazo ejo no kundi ngenda mu stress undi wari ufite dossier ndatinze ko ndi mu Rwanda waretse nkazo kambaza tumuke ni mushaka kuza ngwino ndagenda baramukoresha ntuza kumbe ari ukuntu umuntu akubaza uri dafite igisubizo
ariko just kugira ngo yandike record y'ibyo kuvuga statement yawe ikore ariko rero igisubizo cyari gihari arangije tamwe sasa rero wa mugabo ubu kano kanya kugira ngo tugukurikirane neza turatukubiza tabaza nk'abagabo nitegeye indege ndizana ni nanjye wana contactinze mbere yuko umuntu contactinga none mugiye kumfunga ati niko biri bugende rwose kari ugambere ngiye gufunga nta nubwo nabyumva ko ngiye gufunga nawe mugereranyije murabona nzama nta kibazo uzagira turakomeza turakoresha process ubwo nibona ko ugomba kurekurwa tuzakurekura tata nta kibazo reka nzamagare baza batware ibintu bimwe na bimwe cyo kumfunga njya gufungwa gutyo icyumweru cyose wakimaze nafunzwe iminsi 5 urimo nyine aho ngaho umugabo ugera mu Rwanda mu rugo bari babizi baragukurikiranaga mu rugo nanze kubabwira mama ari ibintu nenda kumubwira n'ikintu nanjye narasobanukirwa ibyo ari cyo ndinda kuba nakimubwira kuko ari gishobora kumutera pressure ugasanga umukize mu bibazo kandi atakwiye no kugeramo yes iyo mbona ko ari ibintu bikomeye nanjye mbona ko nafite ubushobozi bwo kubyikuramo tugeneye kumuhamagara akamenya situation ndimo ariko icyo gihe numvaga ari ibintu kuko rwa rubanza rwo bita ngo nuruca abana uwari wese ari kuruca akabona yuko ibyo bintu by'ubujura bari kunshinja nta hamwe muri nabyo so rero nanze kubimubwira gusa yarabizi ko ndi mu Rwanda ariko anabizi ko yongeza mu Rwanda mba ndi kuguruka hirya no hino yazitegereje ko njya kumusura namenye ko umutipe wiwe bamufunze finally yaje kubimenya yabimenye navuyemo yavuyemo kubera ko namaze iminsi 5 yari ngeze ko nza ku bushinjacyaha wari ufite dosiye yatambwiye ati no ikintu cyanasekeje dosiye njye nago haranise amazina yanjye muri RIB ho bagukoreye statement bagushyiramo nyine bisanzwe cyane rwose noti tutuma turagukurikirana naho ndibaza ibintu bari kunkurikirana ntabwo nzi byari byo ko the fact zose barazifite ko ibyo bintu nabiguze nabahereje muri site n'iki ndabatoke yes urwego rwose rugira ko rugenza ntabwo ndi ubigisha uko bakora ngewe ngomba gukurikiza nuza the process bari bunsabe zose kuko numvaga ko ku giti cyanjye numvaga ndi umwere ndabyo ko no muri nuza muri brigade aho twaturiye rukuntu twasengaga nongewe byari bisageje ko nasengaga nyaho nigeze nsaba Imana ngo inkure mu gihome nkuko abandi shobora gusenga ati Imana ko nasengaga ati Imana agaragaza uwo ndi we mu maso y'abantu bose kuko no kanya bafite image y'uwo nariwe ariko kugaragaza uwo ndi we ni gutyo ndiro isengesho nyarasengaga na mbere ko njya no kontoza ku mushinjacyaha nabo mu gitondo nabwo twatukumwe bafite ibyaha bitandukanye bose basenga ati ngo Mana ngo nyiza Imana ati Mana nta kintu cyonyine musabye humura amaso yugiye kumbaza abona uwo ndi we suko ndigitano ahubwo amenye iriyo image yanjye ni iyi kitoko ni muntu soko kitoko ni umujura cyangwa ntago ari umujura garagaza uwo ndi we imbere yiwe niwe niyo senyesho ngiye nasengaga hanyuma tukira aho noneho uri muri brigade amaze iminsi 5 ubushinjacyaha bumaze kwakira dosiye yawe byayakurikiyeho byagenze bite so nagiye ngiye kubazwa mu bushinjacyaha mu bushinjacyaha afata dosiye yiturutse muri RIB abayifite of course abayi gusoma ibyo ndi kumubwira ndamubwira direct ubundi kosa nakoze bwa mbere ndi muri nuza muri brigade barambwira ati shaka mwavuga ati niba uri umunyakuri bingana gute imbere y'amategeko hari ingingo zigukubita bakanirwa ko ngiye numva ko ni mu byo navugiye muri RIB ntacyo ndi buhindureho muri noza mu bushinjacyaha nkumva ntago nkeneye umuntu umwavoka ndabwira ati nge nabati Mana urinda akanwa kanjye niko nabati urinda akanwa kanjye kandi undinde no gupanika so nirindaga gupanika none ngeze imbere y'umuntu rero umushinjacyaha abarambaje ati ngo ufite umuntu kunganira abakubisa yonga muri kandi muri brigade bambwira kandi ko umuntu wari ati bya bintu birashoboka ko mukeneye koko mba nsubikishije kubazwa ateka njye kumushaka mbona koko bya bintu bishoboka biri seriye byo kubazwa ko yamati washatse umuntu kugira
nuko umuntu uzi umugenzacyaha ansora umushinjacyaha aba arambwira ati shaka umuntu washatse umuntu ukuburanira usore kuvuganira kunganira mu by'amategeko umutima urandenda ndamagara umusore twamatse sasa ndabona ibintu bikoze nshakira umuntu unyunganira ati se kandi bigenze gute rero batangiye kunera ubwoba yuko nkeneye umuntu unyunganira mu by'amategeko kuko niyo waba uri inosa bingana gute hari igitegeko rishobora kukugonga kandi uri inosa ariko muri njye ngatiri nkomeza kumva yuko ntabwo nkeneye umuntu unyunganira ariko kubera ko ikintu cyose bambwiye ko utazi amategeko ugomba kumbanda mushatse buryo ubwa kabiri njya kubazwa ariko nyiri muri ya room nsubikisha kubanza abazwa ikindi gihe umuntu aranseka nyine wo ngo aranseka hari ukuntu ubona panic iri ku muntu ukabona yihebye ariko njye namaze kwishyira mu mutwe ko ikintu cyose cyiza cyaza kuba kiri ku mugambi w'Imana kuko mu bintu nzi neza mu buzima bwanjye simba nzi ko nta kintu kibaho kuri noza kuri accident kibaho kubwo umugambi w'Imana kuko navuga ati Imana nimba uzi ko hari ibyo ushaka kunyigisha bikaba ari ngombwa ko njya kubyigira muri noza muri mageragere muri brigade muri gereza uranyohereza ko ndabizi neza ko umutima wanjye urahamyanya nawe neza ko ndi umu innocent niko naganiraga n'Imana ngewe ariko nunyoreza hariya ntago nzigirana niheba ko byanze bikunze ari ibyiza uri kunegurirayo cyo kwangiye kuri yari kuntu ubuze ko ugiye ahantu akaba ubizi umutwe akari habi ariko mu byukuri ibintu ugiye kwigirayo asanga biri beyond so rero nyumva ko mu mutwe wanjye byanze bikunze nindamuka njyanywa aho hantu hari ikimana iri kuneganyiriza ngiye kwigira aho hantu kandi ngiye buri step yose nyineye ari ndagira ndazamuka cyane so noneho ndi imbere yewe maze kubisubikisha ndataha nsubira muri kasho usubira aho ngaho aho narindi kijya nagiye ku munsi wa kangahe bibaye wari umunsi wa gatandatu ndakeka muri noza muri kasho nongera njya ku munsi wo kongera kubazwa bwa kabiri nanone ndongera njyayo mageze umutipe bari badushakiye ndamutegereza ndamubura nuko yaraje kumbe bamuhaye avance bajya kumuhereza avance none amafaranga make yaburagaho aratinda atinze nkareba ngiye kubazwa sindongera nsubikisha nanone nawe ati Imana nari nicaye gutya kuri ari ukuntu bicara ku kantu gutya mwese mugenda mujya ku buri wese ajya aho agomba kubarizwa iki mwese mugira Imana ndabizi neza yuko buri step yose nabayemo cyangwa ubuzima bwose nababanye nanjye so ukano kanya sinyeka yuko umunyamategeko ari cyo yahindura ku mugambi wawe ati bigende nkuko bateguye n'umugambi wawe ndi umuntu wizera cyane kujyanye n'ijambo ry'Imana ngeze imbere y'umuntuza umushinjacyaha ndamusaba amazi ahita amatuza ko wasabye uransaba amazi ari ukuntu numvaga uwo munsi nese numva ndabohotse numva nta kibazo mfite ati wamuha amazi arayameze ndanywa ahita atangira kumbwira ati ufite umukunganira natoya tunese ko ubushize wasubikije wowe tumukeneye umukunganira mu mategeko nkaba mbona none ugarutse nawe ukunganira nawe ufite tubihindure none ikindi gihe natoya niteguye kubazwa okay amazina yawe bakwita Jean Christophe Trarara tikitoko tiyego utuye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yego sasa rero urakekwaho icyaha cy'ubujura ntabwo byari ubujura ubufatanya cyaha bw'ubujura bw'amakara icyaha cy'ubujura bwo kwiba kamera icyo gihe noneho byari byahinduye inyito yari ifatanya cyaha bwari ubufatanya cyaha nawe rero ndabizi ko ari byo ndego so ushobora kudusobanurira ko urabyemera cyangwa ntabwo byemera simbyemera dusobanurira nawe nsubiramo nanone process yose ukuntu ibintu byagenze arangije maze kubimubwira amayero ngaho sinyangana mu byukuri ninasinyeho ntabwo numva ko nsinye ikintu cyo gutaha numva ko nsinye ko maje kubazwa ubwo ngiye gukurikiza process yo kujya mu ntuza mu rukiko ndasinya maze gusinya ahita ambwira ati sawa rero ubwo kuri gatanu uzajya uza kwitaba akivuga gutyo buri gatanu uzajya kwitaba
nose nzaza kwitaba gute rwa gatanu kandi bamfunze ati wewe murabibwira abantu tufunze gute igipapuro so wasinye wakire rero yundi uri hariya bipfa gusinya cyaswe ngo ibintu rongeye nayo napfuye gusinya ntazi n'ibyo ndi gusinya byari byo kwa kundi nyine umutwe wa stressé ibyo bati ndisinya ahita mbwira ati uzi icyongereza se ati nicyo n'ubundi nkoresha cyane iyo ndi hanze yandi hari ati nase kuki udasomye ibintu usinya ati sasa umva ko ibintu nsinye nta kintu byahinduye ubwo rero wasinyiye biki nasinyiye intuza kurekurwa rero wasinyiye nuvuga ngo already iri bari bandekuye ariko ngiye ngasinya nzi ko ari cya gipapuro ndi bujyane kiriho amatariki nzajya kuburaniraho kwa kundi no kudasoma n'igihunga akibimbwira mu buzima sinyangira nazo sinyangira emotion ngo zisigaragare ariko bitewe n'ukuntu uwo muntu uramuvuze mbere yuko ajya kumbaza uramuvuze nabi pe kandi mu by'ukuri wenda twihuse cyane aho ngaho burasinye usinye ibintu utazi hanyuma baje kukurekura gute waje kuba umwere gute byaje kurangira gute n'ubundi icyo gihe naraba wari utaraba umwere birumvikana nabone naraba umunuza umunyacyaha nabone nagize kuba umunyacyaha narakekwaga icyaha so rero hariya ahantu ushobora kuba uri umunyacyaha ni mu gihe urukiko rubivuze so njye sinigeze najyana mu rukiko nagarukiye muri parike yanyaye urupapuro ngo ninsinya ndasinya nsomye nsanga urundekura none ndabase bigenze gute yes no sino watanze statement yawe ese black market nizibaho nyine ibintu kugura kuri noza kuri second hand cyangwa ibintu byakoreshejwe bibaho so ariko ikintu tukubwira cyo ntabwo uzasubizwa ibyo wambo ayo makamera waguze ntabwo uzayasubizwa icyo ugomba gukora nawe ugomba kuzakurikirana uwo wagurishijeho wakugurishijeho amakamera wundi uhaye amafaranga nawe ugomba gukurikira noneho kubera ibintu byinshi cyane mfite ntekereza sinumva ibyo ari kumbwira njye nyine kumva se ndarekuwe cyangwa sindekuwe cyangwa sindekuwe cyangwa ati urataha ubwo ngubwo ibyo ni bikuru gusubira kuri brigade ugatora ibintu byawe cyangwa ukagira uti igipapuro nkagisoma numva ntagaricyo mba nsohotsemo mwibazwa mpamagara umutepeti ibintu nsomera neza kuko uwo nguwo yafunze igihe kinini cyane none ndabaza yarazi naransomera ngo umusaza we barakurekuye ati yabande nkajya njya kwitaba ura gatanu ariko n'ubundi ni ya process bashyiraho yo kujya kwitaba so rero mu kuva mu gusohoka muri noza muri brigade icyo gihe byarangiye gute ubundi byarangiye noza basanze n'ahantu muriye n'izo noza n'ibyo bintu byo kunshinja kuko sinigeze niba ahubwo naraguze so baza gusanga ntabwo ndi umujura nkuko ntabwo ngomba gukurikiranwa nk'umujura cyangwa umufatanyacyaha kuko naraguze wabaye umwere nabaye umwere niko nabyita nabaye umwere babona ko naraguze sinigeze niba naha gutyo ariko mu gutaha sanga email kuri icyo gihe ubone naratashye nsubira mu buzima busanzwe rero igihombo nabihuriyemo nabyo icyambere ni cy'amafaranga ariko amafaranga buriya ntabwo sinyanyabara buriya cyane iyo nyatakaje ahubwo icyizere natakaje mu bantu nuko kano kanya hari abantu bafite image kuko sinzi umubare w'abantu bagejejeho iyo post yagezeho urumva nanjye narimbiza ariko tutarabonana nanzi ko nawe utayizi mbese sinzi ngo ni bangaye ntabwo nifite ubushobozi bwo kugenda mbwira ngo ibyanyu bamvuzeho ntabwo ari ukuri gusa icyo nasabaga Imana ati Imana aho uwari wese yumvishije inkuru y'uko ndi umujura iki musobanurira areke kuguma mu gihirahiro ariko kareme ya kimuntu wakiri inuza ya mbere ubonye message ya mbere ubonye niyo information ubundi ugumana so ntabwo yaratabona version yanjye ngamenye ko ese ibyo bintu narabyibye cyangwa se nabyibye were kifite image yiwe ko ndi umujura usanga nakaje reputation muri societe ngaragara nk'umujura muri bamwe bataramenya the information ziriyo cyangwa nyazo ngafata nk'inoza nk'umujura ikindi aho nakoraga bamaye igihe agomba gusubirirayo sinasubirayo mari cyumweru cyose nabitaba mpamvu kutabitaba nari ndi muri brigade email nazisubiza
mbese babura ntuzange connection ntuzange yose aho bango network yanjye yose barayibura icyo gihe bahita bandika lettre yo kugira uteye kunsezerera yuko imyitwarire mibi yanjye ntago bishimiye ko tubakorana n'umuntu ushobora kudisapiyaringa icyumweru cyose adakomunicate nta communication nimwe ari gukora so byabaye ngombwa yuko bahari undi muntu kugira ngo akomeze taking over akazi kanjye naragasoni kuko ndari ukuntu uvuga ati ndasohotse mu gitondo nsubira gatana ntege indege nisubirire mu kazi ndebye iyo lettre mutwuranje yes bamimaga amafaranga meza so iyo lettre ndayibona ndatoke nta kundi nyine ibintu bikubayeho wakiriwe bije byose as long as napfuye ndacyafite urugendo ndacyafite imyaka mike cyane nanubwo nabaho sindabaho kimwe cya kabiri cy'imyaka ngomba kuzabaho so nagomba gucika intege kubimbayo kano kanya nubwo icyo gihe nigeze kuba nabaza abantu bagiye baferinga njye sinabita nka failure ubwo ni inyigisho nkabaza n'abantu bagiye bagira nk'ibyo bintu kuko mu buzima ukuntu babashije kutababisohokamo rero njye twarahuraga kandi waranamvuze mbizi ko ari wowe sensibilize ibyo bintu byose ko ndi umujura nayi tugahura rwose nkubwira ati nkagusekera iki umutima wanjye narabababariye kuko banansabye ko nabarega icyaha cya harassment kuko iyo ni harassment babo ishobora kuba hagati y'amezi 6 kugeza ku myaka 2 so njye numva kujya muri izo kurukuru umuntu ashobora kuba yarabikoze nawe atazi ibyo arimo arakora so ugasanga nawe muteje ibibazo kandi ari nawe ari innocent so nirinda kuba najya muri iyo ntuza harimo abo wabashije kumenya benshi na n'ubu ngubu n'inshuti zawe ndakubwira ngo n'ubu ngubu turahura tugasangira coffee bo mu mitima bakishinja ko bankoreye nabi ariko njye kunzi ko nzi ko nababariye bo bakumva ko ndi kubaryarya kandi ubuzima sinyandyarya yo nakurakariye ndakurakarira niyo nakubabarira nakubabarira burundu so rero bose narababariye ariko bo mu giti ubwabo ntabwo bari babarira so rero icyo nyine nabasaba bibabarire nabo ni ubuzima bugoye n'urugendo rugoye ariko bibaho mu buzima niko navuga hanyuma navuga se kuva icyo gihe ntabwo urasubirayo byahise birangira ese muri ubu ngubu uri gukora ibiki ugeze kuki inyuma yaho nasubiyeyo ariko nabasubiyeyo ngiye muri ako kazi kuko n'ubundi ndi hari nakoze ma network atandukanye mbere ko covid iza mbere yuko covid iza nagiyeyo buri akazi ngiye gukora kari Dubai muri Autozone ndabafotora ndangije ndigarukira ntabwo nifite gahunda yo kuba natangiye ngoma ndashaka kugira ngo banze setoringe nicare mbande cye umuzange itekerezo byanjye n'ibyambaye bwenge ku gihe n'ibyambayeho byose nongere nsubire ndi refreshed umutwe wanjye ni gutyo nabanje gutegereza covid ibiraje ije akazi kanjye kahari gasa nkaho gahagaze kuko covid event zarahagaze iki birahagarara so ndeba kugira ngo nsubire nanone nabanuje abandi mu gihugu cy'u Rwanda yes company yanjye yari gikora nabo nagiye ngo mfunge company yanjye ya TechShoot yari gikora ubu dukora ibya live streaming still ndacyakora photography ma weddings ma conferences ama conferences ari no zari bahura makeya wanda bati 30% cyangwa iki ndacyabikunda cyayajyamo ni gutyo kugeza nanongo covid ikirimo birumvikana wenda turagenda tunagana ku musozo ni ikiganiro cyiza ariko ngira ngo ko mwamenye kitoko noneho yabasobanuriye wabashije kumenya ukumumenya muri bwa buryo nyine bagenaga basharingira ya post ngira ngo wenda imyumvire irahindutse hanyuma company yawe ni yihe y'amafoto nibyo uri gukora urabivuze ariko ntiwigeze uyivuga izina kugira ngo n'abantu bashaka guteza imbere kitoko baze kabisa abamugane kubera ko n'ubundi turi mu bihe bigoye company yanjye beta TechShoot imaze nk'imyaka 6 ya experience ifite imyaka 6 ubwo naho ndi kuvuga nyirayo afite umusaza muri ariko kuba yemeye mu gihugu yari registered imaze imyaka 6 kuko yabaye registered 2015
with muri RDB. Dukora live streaming, photography, graphic design, ibintu byose ibyerekeye na media, even digital marketing. So abantu batazi gukoresha social media zabo bagane tech shoot tubibafashemo mu buryo bwa digital marketing. Iyo muri iki gihe ntabwo tugikuye kujya ku meeting n'abantu kugira ngo tuba preaching business zacu. So twege izo company zo tuzifasha kugera ku bantu benshi kandi tunyuze muri online. Turagana ku musozo ariko sinasoza ntakubaza se ririho somo akwiye muri ibyo bintu muri ubwo buzima bwose urwo rugendo rugoye kuba haro wamaze kugera bigasa naho bigusubije hasi ariko ugakomeza noneho ukazamura imbaraga ukanakora cyane. Isomo nakuyemo mu buzima ntuzacika intege nukuvuga ngo ntabwo naferinga kubona atangiriye photography ariko naje kubaza abantu bose bakoze bari muri business industry baramwe ati you fail umunsi umwe ejo uga-succeeding. So once you fail ukagira ukacika intege iyo niyo failure ya mbere utazigera ucika. So once you fail ariko ukahaguruka you succeed. So iyo ngiye narafailinze ariko ndongera ndahaguruka ndakora. So aho ngubu ndi hari n'abantu batazi n'ibyo byambayeho iyo fail nagize nayo mafaranga natakaje izo connection natakaje abenshi batabizi kubera iki sinigeze meranwa n'agahinda cyangwa n'ibyambayeho ngo nihebe ahubwo niho nongereyemo imbaraga cyane zo gukora. Ikindi never trust anyone. Umukore nibyo mwemeranyije ariko nshaka byo kuzana byo kwizera biraza guhinduka kuko abo nizeye benshi nibo nasanze ari gusanzibiriza ibyo bintu. Nongibaza ati ko narinzi kunzi niba ushobora kuvuga ibintu nk'ibi ngibi kuri ngiye hati musaza ati ngiye ntabwo ari uhari ngo mbwire version yawe. So ngiye nabibonye ibi ngibi nakira ibi ngibi. Ndamana ko abantu twakira ibyo tubonye ibyo tupfa rimwe rimwe tugacuza ibyo twumva ukuri tukakwirengagiza cyane tunashaka no kumva niko ikinyuma kiroroshye cyane kucyumva kurusha ukuri. Ibyo somo nagize nakuye. Yes, reka tubashimire cyane ni ikiganiro kirekire ariko uwumva yumvishe ndetse n'uwagize hari uwagize ubutumwa kuramo ndagushimiye kubw'umwanya w'ikitaho. Nakoze cyane Joshua kuza kudusura. Izere ko tutanabicishije icyaka. Ahubwo mwakakiriye neza. Kandi merci beaucoup. Murakoze cyane.